Dawidi yaritegereje abona ko kwihana no gusaba Imana imbabazi aricyo kikeneye muri uwo mwanya, aricyo gisumba ibitambo byose. Dawidi yarazi guhimbaza. Haleluya! Nta n'umuntu wari urahimbaza ngo imyitero igwe nkawe. Dawidi yarazi guhimbaza, Dawidi yarazi gutambira Imana ibitambo. Umva pe, Dawidi yarabikoraga, kandi Dawidi umutima we wanezezaga Imana. Ariko igihe yakoze ikosa agakora ibibabaza umutima w'Imana, Imana ntabwo yiteye kuvuga ngo hari igihe Dawidi yanejeje mwereka mbyirengagize. Ntabwo yigeze ivuga ngo Dawidi yarantambiye ndanezerwa reka mbyirengagize. Oya, yamutumyeho umuhanuzi. Si uko Dawidi atarazi icyo yakoze, yarakize, ariko yumvaga ari ibisanzwe. Haleluya! Hari igihe dukora ibintu tukumva ni ibisanzwe, ni ibigezweho. Haleluya! Tugakora kimwe tukiyongeza tugakora n'ikindi, noneho tukagera tukabimenyera tukumva ni uko nguko. Dawidi rero nawe byamubaye. Usuku utazi icyo wakoze, ubukizi, ubukizi ahubwo utagihaye agaciro. Gusaba imbabazi ni kimwe mu gikorwa cyo kuramya. Haleluya! Gusaba imbabazi, gusaba Imana imbabazi, guca bugufi ukiha ni kimwe mu bikorwa byo kuramya. Ubundi kuramya ni iki? Shimye Imana kubw'itorero. Haleluya! Shimye Imana no kubwayo mwese mwateranye uyu mugoroba. Reka twibye byose, reka dukome amashyi menshi cyane. Haleluya! Ntabwo turi butize cyane. Umutwe w'amagambo ubundi teme ya washitimu dufite iravuga ngo kuramya simwizira, iravuga ngo kuramya gutuma dutoha tukera imbuto. Haleluya! Yego, rero nibyo ndabivugaho gatoya. Kuramya gutuma dutoha tukera imbuto. Kadusenge. Mwami Imana turagushimiye, tugushimiye kukubwira umwanya mwiza uduhaye wo kuvuga ijambo ryawe no kuryumva. Rikubane natwe Mwami, ntiturisige hano ahubwo rigwe mu gitaka kizima kandi kizera imbuto nyinshi. Mwami, umwanya wose tumara hano Data, akomeze kubana natwe ibihe byose uko bikurikirana. Mwuka wera ukomeze kubibamo Data. Turagushimiye kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Hagize umuntu wamfasha akaza kunsomera. Tugiye gusoma uwo mutwe w'amagambo uri muri Ezekiel 36:8. Kuramya gutuma dutoha tukera imbuto. Reka ngo reka masome kugira ngo twihute kubera amasaha. Ezekiel 36:8 haravuga ngo, ariko mwebweho mwa misozi ya Isirayeli mwe, muzatoha amashami yanyu mwerere abantu banjye ba Isirayeli imbuto kuko bagiye kugaruka. Amen. Haleluya! Reka bivugeho gatoya, hanyuma noneho twinjire mu ijambo nyamukuru nshaka ko tuganiraho uyu mugoroba. Iki cyanditswe nyisoma nyine ni teme ya washitimu yo kuramya buri mugoroba buri cyumweru cya nyuma cy'ukwezi. Uko tuzajya tuza hano, tuzajya nyine n'iryo jambo tuzaba turamirizamo. Haleluya! Kuramya gutuma twera imbuto, twarangiza tugatoha. Iri jambo harimo n'ubuhanuzi. Haleluya! Twabyumvise. Haravuga ngo ariko mwebweho ngo muzatoha amashami yanyu ngo mwerere abantu banjye ba Isiraheli imbuto kuko bagiye kugaruka. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Hano hantu harimo n'ubuhanuzi ngo muzatoha amashami nimurangiza mwerere abantu banjye ba Isiraheli kuko bagiye kugaruka. Haleluya! Twabonye ko gutoha cyangwa kuba igiti gitoshye gifite ibibabi byiza ari igiti gisa neza ibyo bidahagije. Haleluya! Kuba igiti kiri hari abantu bose bareba amashami yacyo, abantu bose bareba ibibabi byawo bakavuga wow, mbega igiti cyiza, mbega igiti gitoshye, mbega igiti kimeze neza. Ibyo ntabwo bihagije. Ikigira umumaro n'imbuto zacyo. Haleluya! Icyo giti gishobora kugukurura wakigeraho nka bya bindi byabaye kuri Yesu. Yakibonye gitoshye aravuga ati, mbega igiti, ahari wagenda agasoromaho imbuto. Hanyuma agiye yakuruwe n'ibibabi, sibyo? Yakuruwe n'uburyo igiti cyasaga neza, uburyo cyari gitoshye. Hanyuma aravuga ati, muze tugende gusarura. Natwe rero biravuze ngo bizatuma dutoha. Ahari kuramya kwacu hari abashobora kumva ayo majwi bakavuga tugende hari ahantu hari Imana. Hari abashobora kubona uburyo twubatse, uburyo hameze neza bakavuga hari ahantu hari Imana, uburyo turi abakristo, uburyo turi. Ariko se nibaza
bazasanga twera imbuto ni ikibazo. Haleluya. Ngo muzatoha mwerera abantu banjye. Bivuze ngo kugira ngo werere undi muntu imbuto bisaba ngo nawe ubwawe wiyubatse. Haleluya. Birasaba ngo ube ari igiti cyavuye mu gutoha, cyavuye mu kubukira amababi ameze neza, noneho winjire no ku rwego rwo kwera imbuto buri wese azasorome. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Rero tugiye kuba turebera hamwe ese abantu ba Kristo ko bagiye kugaruka, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Yego. Ko abantu ba Kristo bagiye kugaruka bazasanga twera imbuto cyangwa bazasanga tutoshye gusa, ari ibibabi gusa, ari ukuvuga ngo turi aba Kristo ariko nta mbuto, ari ukuvuga ngo turaramya turahimbaza ariko nta mbuto, ari ukuvuga ngo dukora ibiki byose ariko nta mbuto, ni ikibazo. Haleluya. Rero nyine tugiye kurebera hamwe noneho ni kuramya nyakuri. Haleluya. Kuramya gutuma dutoha, noneho ntitube ku gutoha gusa, kuko kuririmba ni ugutoha. Haleluya. Amajwi meza, ufite ijwi ryiza, uzi guhimbaza neza, uzi kubwiriza neza, kuba ibyo byose ni amababi. Haleluya. Uko ni ugutoha. Bishobora gukurura umuntu akavuga ati mbega umukobwa uzi kuvuga ijambo ry'Imana, mbega umuhungu uzi kuririmba, mbega umuhungu uzi gucuranga, bigatuma yumva ko ahari ibyo aribyo byose uri umukristo. Haleluya. Ariko si yakugezeho kuko asanga kwa kundi utoshye ari byo wera, ari zo mbuto wera, ari zo mbuto ufite. Haleluya. Rero tugiye kureba niki, ni ukuhe kuramya gutuma noneho tuva mu gutoha, tuva mu kuririmba neza gusa, tuva mu kwitwa ba Kristo gusa hanze, ahubwo noneho tukera n'imbuto z'abana b'Imana. Haleluya. Tunabireba, turareba muri Zaburi 51, 18, 19. Zaburi 51, 18. Kwahageze haravuga ngo nuko utishimiye ibitambo mba mbiguhaye, ntunezererwe ibitambo byokeje. Ibitambo Imana yishimira ni umutima umenetse, umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Haleluya. Reka nasubire. Nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, ntunezererwe ibitambo byokeje. Ibitambo Imana yishimira ni umutima umenetse, umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawibagirwa, ntuzawusuzugura. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Uyu ni Dawidi. Dawidi yari amaze gukora icyaha. Story za Dawidi turaziza benshi. Dawidi yakoze icyaha, yarasambanye, arangije ariyongeza wa mwanya wa Bibiliya ngo ari ngo nka Herodi yica Petero, nako yicaye kuba kiyongeza agafata na Petero. Nawe rero yarasambanye, noneho arengejo afata n'umugabo w'uwo mugore aramwica. Urumva icyo kintu yakoze. Arangije Dawidi ntiyatekereza ku bintu yakoze, arangije arakomeza yibera mu buzima busanzwe. Kino cyanditswe nyisoma cyongeye kuntera ubwoba. None yakomeje mu buzima busanzwe, Imana igeraho imutumaho umuhanuzi. Haleluya. Imutumaho umuhanuzi witwa Natani. Aragenda. Dawidi yari umukozi w'Imana. Haleluya. Dawidi Imana yari yaravuze ngo mbonye umutima wanjye wishimira mu isi. Haleluya. Ariko akora ibyo bintu, arangije akomeza mu by'ubwami bwe, akomeza akora ibyo yari asanzwe akora. Imana imutumaho Natani. Natani aragenda amubwira wa mugani ntasubiyemo ariko wasobanuraga Dawidi. Haleluya. Hanyuma Dawidi amajije kumva uburemere bw'icyaha yakoze, arangije nibwo yaciye bugufi asenga isengesho. Haleluya. Aravuga ati Mana, bitewe n'uburyo noneho yari amenye neza umutima we ukomeze, yarisuzumye bamaze kumubwira ibyo ngibyo, asanga nta kiri mu gakiza, kuko uhereye hejuru hari aho yasenze. Aravuga ati Mana, usubizemo kunezezwa n'agakiza. Haleluya. We yibwiraga ko gihagaze, ntiyahaye agaciro icyaha yakoze, ntiyahaye agaciro ibintu yakoze, yibwiraga ko kiri mu gakiza, yibwiraga ko kiri kumwe n'Imana, ariko yari yababaje Imana.
Hallelujah. Arangije aravuga nabo twabisomye kubera umwanya ahera hejuru aririra Imana arabwira ati Imana unyejeshe zewe undera umureho gukiranirwa kwanjye wirengagize ibyo nacumuye byose ngusubizemo kunezezwa n'agakiza Hallelujah. Yararibye asanga burya impamvu atari kunezezwa n'agakiza hari icyo yakoze ariko ntiyagitekerezaho hari icyo yacumuye ku Mana ntiyagitekerezaho amenye icyo yakoze amenya ko ariyo mpamvu atakinezererwa Imana Hallelujah. Amenya ko ariyo mpamvu atakinezererwa no kuza mu nzu y'Imana amenya ko ariyo mpamvu atakinezererwa no guhimbaza no kuramya Imana amenya ko ariyo mpamvu arangije asaba Imana imbabazi bitewe n'umutima yari afite wo gusaba imbabazi Hallelujah. Mubisomye hejuru mwabibona ushobora kuvuga ati si umutima wabonye ute usomye iki cyanditswe Dawidi yasabye Imana imbabazi aravuga ati Imana iyaba wishimiraga ibitambo si uko Imana idakunda ibitambo kuko kiriya gihe banatangaga ibitambo cyane Hallelujah. Ahubwo yagiye kureba asanga ibitambo byose siko Imana ibyishimira Hallelujah. Aravuga Imana iyaba wishimiraga ibitambo iyaba wasabaga inka kugira ngo mbabarirwe iyaba wavugaga inzu nakayiguha iyaba wavugaga ibice byose byiza nawe ukabiguhaye ariko nkababarirwa ariko bitewe n'umwanya ndimo bitewe n'uburyo meze nanabigutambiye ntabwo byakunezeza Hallelujah. Nanabiguhaye ntacyo byakumarira uziko igitambo cya Kristo ntacyo kimariye abapagani Hallelujah. Uziko igitambo kuba Yesu yaratubereye igitambo ubu niwe gitambo kizima duhanze amaso Hallelujah. Ariko kuba Yesu yaratubereye igitambo ku muntu utabyumva utabiha agaciro ntacyo bivuze Hallelujah. Ku muntu utabitekerezaho ngo atekereze ku cyo yakoze asaba Imana imbabazi ntacyo iki gitambo kimaze umutima wa mbere Imana yishimira ni umutima umenetse Hallelujah. Kuramya gufite umutima umeretse nicyo gitambo Kristo yishimira Hallelujah. Nicyo ni wo mutima unezeza Imana nicyo gitambo kiruta ibindi byose bitambo twakora nicyo gitambo kiruta kuzamuka tukamanuka tukaza mu nzu y'Imana nicyo gitambo kiruta guhimbaza tukaramya tugatanga amaturo tukerekana ko turi abakristo umutima umenetse Hallelujah. Dawidi yahishuriwe icyo kintu aravuga ati Imana iyaba wishimiraga ibitambo n'ukuri ibitambo yari abifite Dawidi yari umwami si yari abifite niba ari amahene abyibushye yari ayafite niba ari intama niba ari iki kibyibushye yewe yari abifite pe yari afite amazu yari afite amamodoka yari afite abaja yari afite abagaragu yari afite ibintu byose ariko asanga muri ako kanya nta kintu bimaze kubera ko umutima we wababaje Imana akeneye imbabazi kurusha ibintu byose Hallelujah. Akeneye kubabarirwa aravuga rero nta kindi nakora uretse guca bugufi umutima wanjye ukamenekera Imana kuko nicyo gitambo data akeneye uyu mwanya Hallelujah. Ukomeje ku murongo haravuga ngo umutima umeretse ngo Uwiteka ntazawusuzugura yari yasenze abona Imana itari kuvuga bibaho Hallelujah. Kubera ko hari ahantu yari yavuye hari umwanya we yari yavuyemo asaba imbabazi abona ntabwo biri gukunda aravuga paka ndirira Imana menekera Imana Hallelujah. Umutima nk'uwo nguwo uririra Imana ubabariye kuko icyo wakoze Uwiteka ntashobora kuwusuzugura Hallelujah. Ntashobora kuwirengagiza wamenye neza ngo nakoze iki ngiki wamenye neza ngo navuye mu mwanya wanjye ugasaba Imana imbabazi ni ukuri ndakubwiza ukuri Imana ishobora byose ntishobora kubyirengagiza Hallelujah. Rero Dawidi yaritegereje abona ko kwihana no gusaba Imana imbabazi aricyo akeneye muri uwo mwanya aricyo gisumba igitambo byose Dawidi yari azi guhimbaza Hallelujah. Nta n'umuntu ari ahimbaza ngo imyiteri igwe nkawe Dawidi yari azi guhimbaza Dawidi yari azi gutambira Imana ibitambo umva pe Dawidi yarabikoraga kandi Dawidi umutima we wanezezaga Imana ariko igihe yakoze ikosa agakora ibibabaza umutima w'Imana Imana ntabwo yitaye kuvuga ngo hari igihe Dawidi yanejeje ngo reka mbyirengagize ntabwo yigeze ivuga ngo Dawidi yarantambiye ndanezerwa reka mbyirengagize oya yamutumyeho umuhanuzi si uko Dawidi atari azi icyo yakoze yari akize ariko yumvaga ari ibisanzwe Hallelujah. Hari igihe dukora ibintu tukumva ni ibisanzwe ni ibigezweho Hallelujah. Tugakora kimwe tukiyongeza tugakora n'ikindi noneho tukagera tukabimenyera tukumva ni uko nguko Dawidi rero nawe byamubaye usuka ubutazi icyo wakoze ubukizi ahubwo ubutagihaye agaciro
gusaba imbabazi ni kimwe mu gikorwa cyo kuramya. Haleluya. Gusaba imbabazi, gusaba Imana imbabazi, guca bugufi ukiha ni kimwe mu bikorwa byo kuramya. Ubundi kuramya ni iki? Ijambo kuramya. Haleluya. To worship. Kuramya byonyine. Uzi kuramya. Kuramya ni ukwerekana urukundo, kuramya ni ugutaka, kuramya ni uguha icyubahiro, kuramya ni uguha agaciro, kuramya ni uguca bugufi, kuramya ni ukuba. Haleluya. Iyo ako kajambo kuramya, vocabulary, gasobanuye ibyo byose. Gasobanuye gutaka. Rero kuririmba gutaka Imana ni kamwe na agace kamwe ko kuramya tuba dukoze. Haleluya. Rero gusaba imbabazi, ubu dusaba umuntu imbabazi kuko wamenye ko wacumuye, sibyo? Uravuga ati nacumuye, nakoze ibidakwiye, nakoze iki? Uyu muntu katurebere ku muntu kugira ngo weza tubyumve neza. Iyo wababasha umuntu ubitekereza ukavuga uyu muntu namubabaje kanjya kumusaba imbabazi, icyambere ubu mwubashye uwo muntu. Haleluya. Nawe abiha agaciro, ariko uyu muntu asabye imbabazi yari umuntu nyine wumvikana. Umuntu usabye imbabazi aranyubashye. Haleluya. Ahaye agaciro ko yakoze amakosa. Kandi ikindi, umuntu umusaba imbabazi kuko wenda udashaka ko ubusabane bwawe nawe burangira. Haleluya. Kuko uzi neza ko ari wowe wakoze ikosa, ni wowe nkomoko yo kumubabaza. Rero kuko udashaka ko ubusabane bwawe nawe burangira, ukamusaba imbabazi kugira ngo mukomezanye. Haleluya. Umuhaye agaciro. Ni igikorwa cyo kuramya. Rero iyo natwe dusaba Imana imbabazi, tuba tubwira Imana ntabwo dushaka kugenda, ntabwo dushaka ko ubusabane bwacu nawe burangira, ntabwo dushaka ko tubaho tutagufite. Haleluya. Iyo dusaba Imana imbabazi, tuba tuyereka ko duhaye agaciro ibibi twakoze, yego, hanyuma tuyisabe imbabazi kugira ngo tutazongera kubikora. Haleluya. Rero iyo tubimenyereye tukumva ari bya bindi ni Imana ibabarira, yego irababarira, ariko nanone irababara. Haleluya. Ni Imana ibabarira kandi ni Imana ibabara. Iyaba yarabyakiriye ntabwo iba yaratumyeho Yonatani ngo ajye kubwira Dawidi kwiha. Haleluya. Icyo rero ni ikindi ngo umutima umenetse. Haleluya. Mutima wemera ukavuga ati nakosheje, uwo ngo Imana ntizawirengagiza. Uwundi mutima wa kabiri, umutima Imana yishimira, turabisanga muri Yesaya 66:2. Yesaya 66:2. Aravuga ngo ni umutima uhindishwa umushyitsi n'ijambo ry'Imana. Habaye hari uwahageze wamfashe. Ibyo byose. 66:2. Kuko ibyo byose ukuboko kwanjye ariko kwabiri bikabaho byose. Uko Uwiteka ariko uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindishwa umushyitsi n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ngo kuko wanyitaho ni umukene. Haleluya. Kuko ibyo byose twifuza, ibyo byose dushaka, ibyo byose duhora duha ibibikanira, ibyo byose bituma tuva mu kwizerwa tugakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Ibyo byose ni ukuboko kw'Uwiteka kwabiremye. Haleluya. Ibyo dushaka byose, icyubahiro dushaka, amafaranga dushaka, buri kintu cyose twifuza imbere y'Imana, ukuboko n'ibindi byose twifuza tugahibikanira gushaka, ibyo byose ni ukuboko kw'Uwiteka kwagize gute kwabiremye. Ngo ariko uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye. Haleluya. Umutima umenetse ngo ngiye bawuvugaho, ariko hano ntabwo tugiye kusubiramo kuko twawumvisha. Umutima umenetse nyine ni umutima waciye bugufi, wamenye ko agaciro kawo ari Kristo. Haleluya. Ukirinda icyagutandukanya nawe. Niba wanagikoze ugasaba imbabazi ukamenekera Imana, ubundi ikintu cyamenetse kiba cyapfuye, sibyo? Ikintu cyamenetse aho ahantu hose wagitwara uraterura ugatwara. Ikintu cyamenetse ibyari imbere biragaragara bijya inyuma, yego. Ikintu cyamenetse turebe nko ku iki, igiyo ryamenetse byose birasandara, sibyo? Byose bijya hanze. Iteramusiye imenetse birashwanyagurika nyine bikagaragara. Haleluya.
hanyuma rero natwe tumeneke imana ijyamaranga mutima yacu byari imbere tubisuka imbere y'imana haleluya byabindi udashobora abagabo baravuga mbere yawe temba ajya munda ariko iyo ari imbere y'imana ajya hanze haleluya ntagaba kijya munda yesu ashimwe cyane kuko ijyari imbere aba yamenekeye imana ijyari muri we bigasohoka bikagaragara haleluya ijyari muri we bikajya hanze rero iyo wamenetse uwo mutima data ntashobora kubirengagiza ni nayo mpamvu hano bawusubiyemo umutima umenekeye imana haleluya umutima ushenjaguritse uwiteka utwara aho ashaka haleluya awukoresha icyo ashaka awurema uko ashaka kuko uba wamenetse none harawufata akawurema mu buryo we yifuza haleluya kuko ntabwo nk'iri vazi imenetse ntabwo nyibyifurije ariko iramutse imenetse bashobora kugenda bakongera bakayirema sibyo bakayisudira bakayikora ukundi yego cyangwa se bakareba uburyo bayihinduramo nawe iyo imitima yacu yamenekeye imana ukemerera imana ukavuga mana ndemeye njyewe ndatsinzwe ukamuha umutima wawe arawubumba akawongera akawurema mu buryo we yishimira haleluya rero icyo ni icya mbere icya kabiri hano baravuze ngo kandi ngo agahindishwa umushyitsi n'ijambo ry'imana umuntu wese uhagarara agakora ibyo ijambo ry'imana rivuga icyo nacyo ni igikorwa cyo kuramya imana haleluya kuba mu ijambo ry'imana twabonye kuramya ibyo ari byo kuramya ni ukwereka urukundo haleluya ni ugutaka kandi harabaramya abantu sibyo harabaramya n'ibintu yego umuntu ashobora kuramya undi mugenzi we sibyo sibyo ra umuntu ashobora no kuramya ikintu ikintu cyose ariko twebwe turi kuvuga kuramya imana haleluya rero igihe cyose nk'umubyeyi tuvuga nk'ababyeyi umuntu akakubwira cyangwa n'abandi bantu we abantu bakundana cyangwa bagira ashobora kukubwira ikintu ngo ntuzagikore sibyo igihe cyose ugiye gukora cya kintu ukibuka cya kindi ntabwo uhaye agaciro icyo kintu uhaye agaciro uwabikubwiye haleluya sibyo ntabwo uhaye agaciro niba akubwiye ati tuvuge n'ababyeyi ni umubyeyi kubwira gutaha saa kumi n'ebyiri mu rugo simbishaka hanyuma we wabona zigeze nkakwa kundi muri guma mu rugo byari bimeze twese mu muhanda saa moya tubyiganira kugera mu rugo haleluya ntabwo twari duhaye agaciro iryo jambo twari duhaye uwaritubwiye sibyo kuko ninde waguhanaga uwabitanze ni nawe wasubiraga inyuma akaguhana haleluya rero niyo twubashye imana tukagendera mu ijambo ryayo ukavuga ngo ntabwo nkore iki kuko ijambo ry'imana ntibibuza tuba duhaye agaciro imana tuba twubashye imana tuba turamije imana haleluya ni igikorwa cyo kuramya iyo ibibonye iranezerwa haleluya iravuga aretse gukora iki kubera njyewe aretse gukora iki kubera icyo namubwiye aretse gukora iki ngiki kubera iyi mpamvu imana ikanezerwa haleluya ni igikorwa cyo kubaha imana kugendera mu ijambo ry'imana ngo agahindishwe umushyitsi n'ijambo ryanjye ngo nkunde umukene uwo bita ari umukene ufite umutima umenetse uhindishwa umushyitsi guhinda umushyitsi simuzi iyo mu minsi ishize ibirunga byararutse mwumvise imitingito sitwayumvise imitingito uziko yasenye n'amazu amazu menshi yarasenyutse ariko umutingito utera ubwoba uzi kuvuga amazu neza ukumva amabati arashegajeze simubyumva hari aho bawita umushyitsi rero hari ahantu bita umusingita umushyitsi ubundi umushyitsi se ni iki nyine ni ibyo byose sibyo nyine ikintu kikagutera ubwoba ngira ngo umushyitsi ni ikintu kigutinyisha kurenza ubwoba busanzwe haleluya rero ngo umutima wundi uramye imana ni umutima utinyishwa umushyitsi n'ijambo ry'imana icyo ugiye gukora cyose ukabanza ukarebera mu ndorerwamo y'ijambo ry'imana kandi si ijambo ry'imana rivuga iki kuri iki kintu haleluya uwo mutima uramye imana rero ibyo ngibyo ntabwo tuzabikora turi mu rusengero hoya haleluya ibyo ntabwo tuzabikora turi mu rusengero gusa mu rusengero turaza tukaramya imana tugahimbaza imana bakatwigisha ijambo tukajya kuryapurika hanze haleluya niyo mpamvu tudahora mu rusengero iteka ryose niyo mpamvu tutararamo ngo twirirwemo hoya baraduhereza tukagenda tukajya gukora iki ni nk'aho twari muri stage noneho tugiye gushyira mu bikorwa ibyo batubwiye
Hallelujah. Now, there are any more curitere. Can you hear the dust to be quoted? Ni ho tumenyera ko twacumeye tugasaba imbabazi, ni ho tumenyera ko tutakiri mu nzira tukagaruka, ni naho tumenyera neza kugendera mu ijambo ry'Imana tuzi n'ibyo twabwiye ryose. Halleluya. Uzi ko ijambo ry'Imana ryanteye n'ubwoba. Uzi ko hari abantu bavuga ngo ngupfu yatazi. Ntabwo bazavuga ngo azababarirwa kuko atamenye. Oya, ngo azazira ubujiji bwe, azazira kutamenya kwe, kuko Bibiliya ivuga. Azapfa azize kutamenya. Ntabwo bazavuga bati nyine yapfuye atabizi, kandi abantu bajya babivuga ngo hari abantu bataragerwaho n'agakiza. Ariko Bibiliya irabivuga, muzambwire mbere icyo cyanditswe ngo nawe azapfa azize kutamenya. Haleluya. Noneho twebwe rero turabizi, si tubizi rero Imana inezerwa umutima wawe uzatuma dutoha tukera imbuto. Ni umutima ugendera mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Ni umutima ikora ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Ni umutima uha Imana agaciro kubw'amagambo yayo. Haleluya. Ukayagenderamo neza, ukayabamo, ukayereramo imbuto, uko nako ni ukuramya Imana. Haleluya. Umutima wa gatatu tugiye gusoreza ni umutima ukennye. Ewe, gukena k'umutima apana k'umubiri. Turabisanga muri Matayo gatanu. Matayo gatanu. Murongo wa mbere. Wa kabiri. Wa gatatu. Ndabona ari gatatu. Ariko ngo aribwo bakene k'umutima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Haleluya. Ntabwo turahagera. Matayo gatanu gatatu ngo hahirwa abakene mu mitima yawe kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Haleluya. Usomye uyu murongo hariho interahirwe, bazita interahirwe, sibyo? Hariho interahirwe umunani, beatitude, ko bazita mu gifaransa. Ubwo wenda mu cyongereza ni beatitude, sibyo? Haleluya. Ni interahirwe umunani. Yego. Hanyuma muri izi zose uretse ebyiri zonyi nizo bavuga ngo ari iyingiyi ngo hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo, sibyo? N'iyindi ya nyuma yo ku murongo wa cumi ngo hahirwa abarengagiza agakiza, gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Izindi zose baravuga ngo kuko baza. Haleluya. Bagenda bavuga ngo hahirwa abashavura, bazahozwa, hahirwa baza. Ntabwo bavuga ngo ako kanya, baravuga ngo baza. Haleluya. Bivuze ngo ni ibintu bizaba ejo hazaza. Haleluya. Ariko ngo abakene mu mitima yabo, ngo ubwami bw'ijuru ni ubwabo. Haleluya. Uzi ko bishoboka kuba uri mu bwami bw'isi ariko utuye mu bwami bw'ijuru? Uzi ko bishoboka kuba uri mu isi ariko ubwami bw'ijuru bukurimo? Haleluya. Ariko uzi ko bishoboka kuba tukubona ugenda ariko ubwami bw'ijuru warabugezemo, bukurimo nabwo? Haleluya. Ngabo rero ni abameze bati, ntabwo Bibiliya ivuze ngo kuko ubwami bw'ijuru buzaba ubwabo. Oya, ntabwo Bibiliya ivuze kuko ubwami bw'ijuru bazaburagwa. Ntabwo Bibiliya ivuze kuko ubwami bw'ijuru bazabuhabwa. Bibiliya yavuze ngo kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Haleluya. Abakene mu mitima yabo. Umukene ni umuntu ufite ikintu akennye, sibyo? Hari ikintu aba ashaka ariko adashobora kwiha. Yego. Hari ikintu aba ashaka ariko adashobora kugeraho we ubwe. Umukene iyo adahagurutse ngo agishake, ntashobora kukibona. Haleluya. Ariyo mpamvu guverinoma yacu idushyira mu byiciro kugira ngo nuri hahandi, sibyo? Aratumamaje agerageze kuzamuka aveyo. Haleluya. Nawe agere mu cyiciro kindi, babandi bo hasi mu cyakangara, nawe agerageze gukora cyane ngo abye mu kindi. Haleluya. Aho ngaho niho wenda ava muri cya kindi kintu yaburaga, wenda akaba yagera ku rwego rwo kukibonera. Ariko mu mukene bwo ku mutima, haleluya, ni umuntu uhereza Imana agaciro akabona ko adashobora kubaho Imana itariho. Haleluya. Umukene ntabwo yubaha umukire. Umukene tuvaniho babakene b'abasirimu, umukene nakubanza nawe yubaha umukire.
umukene yubaha umukire nukuri umukene icyo umukire yose cyose yamubwira gikora amutwara hashaka amukoresha icyo ashaka kuko ikintu ashaka ntabwo akiha haleluya ariko uriya mukire azakimuhereza sibyo abakene bubaha abakire cyane pe haleluya uzi noneho umukene yageze imbere y'umukire yewe ashaka no kuvuga amagambo atiteze kubaho kugira ngo agire ngo amunezeze hanyuma amuhereze ibyo ashaka sibyo ashobora gukora ibintu byose bishoboka ntabwo ndi kuvugaga abakene bameze gutya na gutya twebwe ntabwo turi abakene ndakuvuga bo ku mubiri sibyo noneho batarangisobanukirwa ashobora gukora buri kintu cyose ikindi abakene nyine barisuzugura sibyo aba yumva nta gaciro afite aba yumva hari ahatagera noneho abo nabo ku mubiri abo mu mutima rero haleluya iyo ugeze imbere y'imana umva ko nta kintu na kimwe ushoboye nta kintu na kimwe ushoboye kwiha wowe ubwawe uretse imana yonyine haleluya ukumbuke n'icyubahiro cy'imana ukumbuke n'urukundo rw'imana ukumbuke kuramya imana ukumbuke guhimbaza imana haleluya ukumbuke n'imana mu mutima wawe iteka ryose igihe cyose uzumva ko wahaze kubaho kw'imana menya ngo hari umwanya wavuyemo igihe cyose uzumva ko wahaze icyubahiro cy'imana ukumvura byujuje ukumva n'ibyo ngibyo ntugishakisha haleluya uzi ko n'abakire n'abakire bakomeza gushakisha ntabwo baryama hari umuntu dukorana yaravuze ngo icyama muhanga agakira cyane ngo akagera kure nyine hahandi aryama ibintu bikikora ndarambwira ati ntihabaho kuko n'abariya mumva bagezeyo ntabwo basinzira neza baba bafite ibintu byinshi bakora ngenda ntangara abenshi ni abadivorce muzagerageze murebe na Bill Gates mu minsi ishize yaradivorushije kubera iki ananirwa kumvikana n'umugore we ni uko ashyira imbaraga ze zose zijya muri bizinesi ntabagibashije kwita ku muryango uruhande runini wumvise atuje gato bamucaho ntasinzira abavuga ati ibyanjye bigeze aha bimeze bite bamubwiye hariya bamubwiye ati kimwe cyapfuye n'umutima ushobora guhita uhagarara iteka ryose bahora bahibibikana kugira ngo bagere ku yindi level kugira ngo batagira abandi bamucaho haleluya natwe rero niko twakabaye tumera mu nzu y'imana ntiduhazwe nuko turimo gusa ukumva ushaka kurushaho kumenya imana haleluya ukumva ushaka kurushaho kugirana ubusabane n'imana niba waramije imana umunsi mugasabana ese ukumva urushaho gushaka kubona mu maso h'imana haleluya ngo bameze bati ubwami bw'imana ni ubwawe haleluya abumva ko nta kintu ni igikorwa cyo kuramya haleluya kwibwira mwana njye nta kintu nishoboje ibi byose mfite ni wowe wabimpaye akazi mfite ni wowe wakampaye amahoro mfite ni wowe wayampaye ubuzima mfite ni wowe wabumpaye haleluya icyo ni igikorwa cyo kuramya kumva ko ariyo ukeneye ukayibwira mwana ni wowe wenyine nkeneye ntabwo ufite sinabaho kandi hari abantu babibwira abandi kandi uwo muntu nawe ashobora gupfa haleluya ariko imana yo ntituyibereka ntituyereke ko tutayifite nta hantu dushobora kugera umutima ukennye ubwami bw'ijuru ubwami bw'imana nubwe uwo muntu ufite uwo mutima umeze gutyo ubwami bw'imana nubwe hari ahantu mu byahishuye havuga muravuga ngo natunze ngo natunganiwe ngo kandi ntuzi ko uri umutindi wo kubabarira haleluya hari igihe twumva twarigishijwe twumva turabizi byose tukumva twageze ijambo ry'imana buri cyumweru buri wa kabiri buri wa gatanu baratubwiriza mu mamodoka twumva ijambo ijambo ry'imana turarifite hafi yacu ukumva nta kindi ukeneye ukumva wagezeyo ukumva ni iki gishyashya se bagiye kuvuga ni iki gishyashya se bagiye kumbwira ukumva byose turabizi kera ahantu nasengeraga ntabwo kubavuga gahunda yose waba wayifite ugenda gusenga uzi aho bari busome ahantu hose sibyo ugenda uhazi ibyo bari buvuge ububizi warabiborotse byose kuva bitangiye kugera birangiye haleluya kandi na gahunda ni imwe hose ku isi yose
Yes.
Amen.